Ninja Dream, vamos ver a fazer uma arquitetura de emenda, né? Fazer a carinha ao lugar direito de fuga, na hora de guardar o fitinho no teco no mitinho de um chumbo. Murakoze, na diango, mas eu achei que a Itália o tudo, o Itigalino, e o Diana, a Lima Cru, o Itigalino, o Tchambe, o Imaca, bikaba byumvikana ko ahanini tuganira ku bikorwa byagezweho mu gice cya nyuma cy'umwaka ushize, ariko tukagira n'icyo tuvuga ku bibazo biriho, tukavuga no ku bikorwa biteganyije mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka ndetse n'ibindi binini bishobora kuba bizaba mu gihugu cyacu cyangwa se bibona n'igihugu cyacu, ariko bishobora kuba byanaba nyuma y'igihugu cya mbere. Nk'uko mubizi rero, uyu mwaka ushize by'umwihariko mu gihembwe cya nyuma mu Rwanda twagize ibikorwa byinshi birimo inama mpuzamahanga twakiriye, birimo inama mpuzamahanga yayobonaga n'uburinganire bw'abagore n'abagabo, Global Gender Summit yateraniye mu Rwanda, twayitabiriwe n'abashyitsi batandukanye barimo by'umwihariko na President wa Mozambique. Twagize kandi n'inama mpuzamahanga kuri SIDA n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina muri Afurika. Iyo nama yari inama nini yagize abagize abashyitsi barenze ibihumbi bitanu muri iyo nama yonyine. Iyi nama niyo na President Philippe Nyusi wa Mozambique yitabiriye, ndetse n'abashakanye n'abakuru b'ibihugu bageze kuri batanu. Iyi niyo nama igira SIDA niyo President wa Mozambique yitabiriye. Twagize kandi n'indi nama nayo nini yitwa Pussy Ideas Festival, nayo yitabiriwe n'abayobozi b'ibihugu barimo President Felix Tshisekedi wa DRC ndetse na umukuru wa African Union Commission Musa Faki Mahamat yarayitabiriye n'abandi batandukanye b'abayobozi ku rwego rwa Afurika. Ndetse twagize igikorwa mpuzamahanga kijyanye no kurwanya ruswa, igikorwa cyari kiyobowe cyangwa se umushyitsi mukuru ko dufite muri iki gikorwa ni umuyobozi mukuru wa Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, niwe mukataba kuri itegura cya gikorwa. Icyo gikorwa nacyo cyarabaye, cyaritabiriwe kandi cyagenze neza, kandi urabona kwibutsa ko no kugira ngo twakire inama nk'iri ya gikorwa kiriya, twakwibutsa ko mu Rwanda ari igihugu kizwi mu bijyanye no kurwanya ruswa, kikaba gihora kiza mu myanya y'imbere mu bijyanye n'ibikorwa byo kurwanya ruswa. Icyo rero nacyo ni igikorwa mpuzamahanga twakiriye. Ikindi bitarebana n'inama mpuzamahanga, twagize inama y'igihugu y'umushyikirano nk'uko bisanzwe buri mwaka. Ibi byose akaba ari ibikorwa byagenze neza, kandi ariko tukaba dufite n'ibindi biteganyijwe mu gihe cya vuba. Hari inama y'ishoramari ihuza Afurika n'igihugu cy'Ubwongereza izabera London mu kwezi kwa mbere. Hari inama z'umuryango w'Afurika n'iz'ubumwe African Union Summit izaba mu kwezi kwa kabiri. Dufite n'inama y'umuryango wa Afurika y'ibihugu by'Afurika by'Iburasirazuba, East African Community Summit, nayo turateganya ko yaba mu mpera z'ukwezi kwa kabiri. Mvuze ko abantu muri iki gihe ariho uyoboye uyu muryango. Muri iyo nama rero niho tuzahererekanya, noneho Kenya akaba ariyo iyobora uyu muryango. Ariko kandi akavuze ko no mu mpera mu kwezi kwa cumi na kumwe, ukwezi k'Ugushyingo, habaye inama y'abaminisitiri b'umuryango w'ibihugu by'Afurika y'Iburasirazuba,
ndetse haba n'inama ijyanye n'ishoramari n'ubucuruzi muri uyu muryango. Ibindi bikorwa bitandukanye biteganyijwe mu mwaka uri imbere, navuga inama ya Commonwealth izabera mu gihugu cyacu muri ukwezi kwa gatandatu. Ni inama nini ihuza ibihugu byose bigize uriya muryango wa Commonwealth, ni mu bihugu 53. Akaba rero ari inama nini twatangiye no kwitegura, tukaba tuzagira n'umwihariko kugira icyo tubivugaho ku buryo bwihariye. ariko hari ibindi bikorwa bya siporo tuzatumenya turi i Rwanda, tumenyereye isiganwa ry'amagare, hari imikino muzi ya basketball yabereye mu Rwanda. Ibyo nabyo ni ibikorwa bizakomeza, kandi icyiciro cya nyuma cy'iriya rushanwa rya basketball kizabera mu Rwanda na none mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2020. Ibyo byose ibyo ni bimwe mu bikorwa by'ingenzi byabaye mu gihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize. Abantu nababwiye bimwe mu bikorwa biteganyijwe muri uyu mwaka uri imbere, ari ibizabera hano mu Rwanda cyangwa se ari ibizabera n'ahandi, ariko u Rwanda ruzitabira. Hari n'inama y'ishoramari mu bihugu by'ibiyaga bigari nayo izabera mu Rwanda mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka utangiye. Byose ni ibikorwa binini kandi bifite akamaro ariko iterambere ry'igihugu cyacu, ari no mu bijyanye n'umubano n'ibindi bihugu. Ibyo byose ni ibyo tugomba kwakira, turabyitegura, izo nama tukazitegura n'ibikorwa bitandukanye. Ibyo tugomba kuzagiramo uruhare bizabera ahandi nabyo twatangiye kubyitegura kugira ngo tuzatangemo umusanzu wacu. Ikindi nashaka kubabwiraho ni ibijyanye n'umubano n'ibihugu duturanye. Ngira ngo muzi ko amaze iminsi hari ibibazo bivugwa hagati y'u Rwanda na Uganda, ibibazo by'abaturage b'u Rwanda bagiye bafatwa bagafungwa ku buryo mu by'ukuri bunyuranyije n'amategeko, kuko ntacyo babaga baregwa usibye gusa kuvuga ko babaga bari mu bikorwa by'ubutasi, ariko ntabwo byigeze bigaragazwa ngo byaha bibahame. Habaye rero amasezerano ya Rwanda, aho igihugu cya Angola, igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byahuje u Rwanda na Uganda, hari amasezerano yasinywe yagomba gushyirwa mu bikorwa kugira ngo inama zitandukanye, imwe yabaye mu Rwanda indi ibera Kampala. ariko yabereye Kampala yiruka, ngira ngo murabizi ko ntacyo yagezeho, inama ntacyo yagezeho kubera ko impande zombi zitashoboye kugira icyo zigaragaza cyerekana intambwe yaba yaratewe mu gushyira mu bikorwa ayo masezerano. Ibyo ni ko byagenze, ariko muzi no ko ku itariki 29 z'ukwezi gushize kwezi k'Ukuboza hari intumwa yihariye perezidenti wa Uganda yohereje, yohereza mugenzi we w'u Rwanda, izana ubutumwa mu by'ukuri butanga icyizere ko ibibazo bishobora kuba bigiye gukemuka. Hagati aho ngaho mwanamenye ko hari abanyarwanda 9 bari bafungiye muri Uganda, ariko we n'abahungu bari mu nzira baza, tukaba twizera ko ari intangiriro yo gushyira mu bikorwa n'amasezerano ya Rwanda kugira ngo ikibazo gikemuke burundu. Aya masezerano ya Rwanda ntabwo riba ari abanyarwanda 9 gusa, bagomba kureba ko hari n'abanyarwanda bose bagiye bafatirwa muri Uganda, ni benshi na barenze 100. Aba bose twizera ko ubwo cyatangiye n'ibindi byo kugeraho bakarekurwa. Ikindi kandi hari n'ibikorwa bitandukanye by'abakorera Uganda bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibyo nibyo biri mu masezerano ko nabyo byagomba guhagarara. Ibyo byose twizera ko bigiye gukurikirana bigakemuka, natwe ku ruhande rwacu muri u Rwanda tukaba twiteguye mu gukora ibitureba
Ukuri vyo sini mara kujya mu kuri tukabona ko abarwayi kuri tukamenya ko nta munyarwanda uri guhohoterwa mu gihe aba hariya cyangwa se yagiyeyo birumvikana ko ibyerekeranye n'urujya n'uruza rw'abantu hagati y'u Rwanda n'u Rwanda bizaba byoroshye bizongera bigende neza ndetse twiteguye no kuba twamenyesha abanyarwanda icyo gihe ko nta mpungenge zo kuba bagiye gukurikirana nk'uko byahoze mbere y'ibindi bibazo ibyo byose bizakorwa none bishingiye ku tubona neza ku bibazo bigenda bikemuka ko abantu bakomeje kurekurwa kandi turavugana na Uganda na none kugira ngo ibyo byose tumenye ko hari gahunda yo kubirangiza hanyuma natwe kure ibitureba tubashe kuba twagira ibyo dushingiraho kugira ngo tubwire abanyarwanda ko nta mpungenge zihari noneho bashobora kwisanzura bakagenda Uganda mu kongera bahagenda ibi byabaye byo ku bikorwa byari abanyarwanda icyenda ni intambwe nziza dushima ariko ntabwo ikibazo cyarangiye tubibuka ko ikibazo cyatangiye kujya kigemuka dutegereje ibikorwa bizakurikiraho kugira ngo dukomeze gushingiraho tubwire abanyarwanda ko nta mpungenge tugifite z'uko bashobora kwambuka bajya muri kiriya gihugu icyo ndashaka kuvuga ko kuri ibi ngibi hari ibijya bivuga ngo twafunze umupaka mu by'ukuri icyavuzwe ni ukumenyesha abanyarwanda ko hari impungenge z'uko bagiye muri kiriya gihugu bahohoterwa kuko ariko byari bimeze twabagiraga inama y'uko badakwiye kujyayo kugira ngo badahohoterwa ibyo rero ni byo tuzakora mu gihe tuzatubona ko izo mpungenge zavuyeho tuzabitangariza abanyarwanda nawe ubundi gufunga umupaka ni uba wafunze umupaka uwo ari we wese ni wo yatangiye guhohotera abo bakoze bagiyeyo kandi bagiye mu buryo buzwi ibyo ngibyo rero nagira ngo bikomeho nta mupaka wigeze gufungwa twagira inama abanyarwanda kugira ngo bagire umutekano wabo we kugira ibibazo bagira mu gihe bagiye muri kiriya gihugu kandi twari dufite ibidushingiraho tuzabona ibindi dushingiraho bizatuma noneho tubamenyesha ko nta kibazo ku bijyanye n'umubare w'abantu n'u Burundi numvise mu minsi ishize ko twagiye duhura n'ibirego hirya no hino by'u Burundi nuko twabateye ariko ntabwo ari byo ntabwo abantu bize bitera u Burundi kandi n'ababivuga nta kimenyetso na kimwe bigeze berekana nkaba nabibutsa ko ahubwo ku ruhande rwacu hari ibikorwa by'iterabwoba byagiye biba mu gihugu cyacu mu bihe bitandukanye kandi bikagaragara ko ababikoze ari abantu bari baturutse i Burundi cyangwa se bahungiye nyuma yo gukora ibyo bikorwa mu gihe ingabo zacu zabarwanyaga tukaba dufite n'abafashwe muri ibyo bikorwa bafunze kandi batanga ubuhamya bwose bw'uko ubuyobozi bw'u Burundi bwabafashije mu gutegura ibikorwa byabo no kubishyira mu bikorwa ibi birego rero bimaze iminsi tubona byaha rwose tugiye mu nama ariko turabisobanura ntabwo ari ukuvuga gusa ngo abantu rwarateriye ntabwo mbona ibimenyetso ntabwo mbona no kubyerekana n'ubundi ibibazo byose bibaye muri kiriya gihugu byose bikaba byakwitirira u Rwanda ntabwo ari byo twebwe dufite ibyo dushingiraho kuko dufite abantu twafashe bakisobanura dufite ibitero byabaye mu bihe bitandukanye byose birahari ariko kubera n'umubano wacu mu Burundi ntacyahindutse twebwe igihugu twifuza kubana neza n'ibihugu duturanye twifuza kubana mu mahoro ndetse twifuza no kuba twakurikira ku buryo butwererane n'u Burundi ni kimwe twizera ko nabwo igihe kizagera bakabyumva tukajya muri uwo murongo ariko ndashaka gusobanura ko nta bikorwa byo gutera u Burundi bigize ibikorwa biturutse ku butaka bw'u Rwanda ku birebana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umubano ni mwiza nahoze mvuga ko
kuri bihugu baragenda na president Tshisekedi amaze kuzano inshuro zirenze ebyiri perezida wacu nawe yize kujya muri Congo muri iyi minsi arimo cyane by'umwihariko bikorwa by'ingabo za Congo zo byo guhashya udutsiko tw'inyeshyamba zakoreraga mu burasirazuba bwa Congo nyinshi muri zo muri utwo dutsiko twinshi muri two twari turimo abanyarwanda kandi bagamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda ingabo rero za Repubulika ya Demokarasi ya Congo zakoze ibikorwa byiza zishe benshi muri abo harimo n'abayobozi muri utwo dutsiko kandi hari n'abanyarwanda bamaze gutahuka bari bagize cyane imiryango yabo ngabo babaga muri turiya dutsiko twabashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ubu tumaze kwakira abantu bageze kuri 919 bakomoka mu miryango y'abariya barwanyi bagiye bicirwa igihugu cyangwa se bagafatwa bakoherezwa mu Rwanda abo bari mu nkambi ya Nyarushishi baritabwaho mu buryo bw'ubuvuzi baritabwaho mu buryo bw'imibereho yabo ariko kandi bakanakorerwa gahunda yo kugira ngo bazabashe gusanga abandi banyarwanda babashe kugira ubushobozi bwo kwibeshaho ariko bamaze kwigishwa n'ubwo bantu baba bayibura ari amashyamba n'inyigisho mbi zigamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda igihe gutekereza jenoside n'ibindi abantu basanga gahunda yihariye yo kwigisha binyuriye kugira ngo babasobanurire na gahunda y'igihugu kirimo aho bigeze nibajya iwabo bakomoka bazabashe gukomeza ibyo n'abandi banyarwanda gushyira mu bikorwa gahunda z'igihugu muri ibyo bikorwa byo muri mu burasirazuba bwa Congo hari abagore bagera kuri 362 nabo bagaragaye mu Rwanda nabo bafite gahunda yabo kugira ngo bigishwe hanyuma bazasubira mu buzima busanzwe cyangwa se mu buryo butandukanye niba basubira iwabo bakomoka niba hari abakurikirana ibijyanye n'ibi byose bigomba gukorwa kandi hari inzego zibishinzwe niyo gahunda iriho birakorwa ikindi navuga ni umunsi twakiriye duturuka muri Libya kugeza uyu munsi tumaze kwakira abantu bagera muri 366 bavuye muri bariya bari muri nkambi zo muri Libya ariko bari baragiye baturuka mu bihugu bitandukanye bya Afurika bafite gahunda yo kwambuka bajya ku mugabane w'i Burayi abo barakiriye mu byiciro bitandukanye nabo bafite uburyo bagenewe bakirwa iyo gahunda nayo iracyakomeza ashaka ko mugira icyo muvuga kuri bamwe mu banyapolitiki bo muri Congo ndetse n'abandi batangiye kwiyongeraho na bamwe mu bagize kiliziya gatolika basaba kugira ngo umutekano uboneke mu burasirazuba bwa Congo nuko kiriya gihugu cyagaba intambara ku Rwanda bakaba baboneka bo muri Congo hanyuma muratubwire niba izi mpunzi zaturutse mu gihugu cya Libya hari ibihugu byari byaremeye kuzakira ibyo mukunagabane n'u Burayi niba hari icyiciro cy'ababa baratangiye kujya muri ibyo bihugu murakoze kimwe n'amavuriro agiye gutwamo ikibazo nashaka kubaza mu kanya mbere ya press conference yabereye muri Uganda ku ibikorwa by'abanyarwanda 9 bamaze kutubwira Minisita Sanko Tesa yavuze ko ibikorwa ryabo rijyanye n'ubutumwa intumwa ya Uganda yazanye kuza mu Rwanda twifuza kumenya ubwo butumwa mwatubwiye butanga icyizere mu by'ukuri ni igihe cyari kirimo ikindi cya kabiri muri iyi minsi
minsi muri minsi ku isi muri rusange hari ibibazo bitandukanye by'umutekano biturutse kuri ku mujenerali wo muri Iran uherutse kwicwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma ibihugu bitandukanye byakunze kubura ibyagiye bimurira abanyamerika aho bihugu hatandukanye ku isi umutekano ushobora kuba ibibazo bishobora guhura na byo by'umutekano nk'abanyamerika bari mu Rwanda n'igiki mubabwiye murakoze Bonjour Monsieur le Ministre, je suis Laure Collard de la RFI. Je voudrais, si possible, vous entendre sur deux points en français. Je suis désolée, je dois vous demander de vous répéter. Premièrement, il y a eu plusieurs voix en RDC, dans l'opposition et dans l'Église, qui ont parlé ces dernières semaines de la forme de balkanisation, même d'une invasion de populations des pays voisins. Donc le Rwanda est pointé du doigt. Donc voilà, d'abord, quelle est votre réaction à ça et est-ce que ça peut mettre en péril les relations qui ont l'air de bonnes en ce moment entre le Rwanda et la RDC? Et ensuite, très vite si possible, quelle est votre stratégie pour la normalisation des relations avec le Rwanda, ou en tout cas pour la thèse? Merci beaucoup. Ndetse n'umukardinali witwa Bongo bavuga ko hari gahunda yo gucamo Kongo ibice ko ari ndetse n'abaturage bava mu bihugu byacu byemewe mu Rwanda bajya gutura mu gice cy'Iburasirazuba bya Kongo navugaga mu kanya ko n'ibintu bivugwa n'abanyapolitiki n'abayobozi b'amadini ni ibintu bibabaje ubundi kuko ubundi bari ni abantu b'abayobozi muri rusange bakiteguye ko ibyo bavuga bigomba kuba bifite urushingiro gifatika ariko nta gihari nta gihari nubwo ari byo babivuga barabivuga gusa ngo hari gahunda ntabwo bakubwira muri korowari wayikorera ntibakubwira abo baturage bavuga bashobora kuba bagenda kwituza hariya bariho n'aho batuye hariho n'iki bivuga mu gihe gusa ariko navugaga ko ari ibintu ntabwo ari ubwa mbere bene ibibazo bibaho hashize igihe hari abanyapolitiki bamwe muri Kongo batekereza ko kugira ngo abaturage babo babemere ariko bagomba kuvuga n'ab'u Rwanda bakarutuka bakamubwira ko igihugu cyabo abanyarwanda bemera kugitwara cyangwa se kugikataho ibice ni ibintu bibaze igihe ariko bidafite ishingiro bidafite ireme ariko niko bibindi ko bitekereza ntabwo ibigiye bavuga ari ibintu bishobora guhungabanya umubano hagati y'u Rwanda na Kongo icyo dushima muri iyi minsi by'umwihariko n'umubano mwiza dufitanye umubano mwiza dufitanye ni umunsi ko indege Rwanda yatangiye kujyayo ikorerayo kandi ikora neza umunsi ko hamaze iminsi ibikorwa byo kurwanya iriya mitwe yitwa Sipari yakoraga muri Kongo myinshi muri yo yafite gahunda zo guhungabanya u Rwanda benshi bararashwe abandi barafashwe ntiboherezwa mu Rwanda kandi ni ibintu bigaragaza ko bizagira akamaro cyane ku mibare y'ibihugu byombi ndetse no mu mikoranire n'ubutwererane n'urujya n'uruza rw'abantu ni kuri ya mitwe yabitwaje intwaro yarambaye mu nzira ntibintu bifite akamaro ibyo ni byo bintu bikomeye tugomba kureba mu birebana n'umubano wacu na kiriya gihugu repubulika ya demokarasi ya Kongo naho abanyapolitiki cyangwa se biyitabo n'abandi b'abayobozi mu nzego zitandukanye n'ibyo byaba ari amadini bavuga ibyo babonye biriya ntabwo bizabura ntabwo bizabura kandi n'igihe kizerekana ko nta byari bishimiye ariko natwe n'abandi bose muzi ko ubundi barabinoza namwe mukwiye kugiramo uruhare umuzi neza ko nta kiyo nta gahunda ntiyo gishoboka no mu bihe tugeze mu gutekereza ko hari igihugu gishobora kugenda kikomora icyo kiba ku kindi kikakibonekaho n'ibintu biruhije usibye ko nta na gahunda yabyo yigeze ibaho muri aka gace dukoremo byose mu kurebana n'u Rwanda nta gahunda nk'iyo byigezeho ku birebana na ziriya mpunzi zavuye muri Libya twebwe twarazakiriye tuzishyiraho zishobora kubona ibyangombwa by'ibanze kugira ngo
babashe kubaho kandi babeho mu mutekano, ariko hari gahunda yindi y'ibindi bihugu bigenda byemera ko bizagenda bifatamo bamwe na bamwe. Iyo gahunda irakomeza, ntabwo zagendera rimwe, ariko ntekereza ko nta n'abari batangira kugenda, ariko hari bimwe byagaragaje ko hari aho bizagenda bitwara. Ibyo nabyo birakorwa binyujije mu muryango mpuzamahanga n'ibihugu byiteguye kubakira, kuko buri cyose cyaba kimwe kizatwara bangahe bameze bate n'ibiki byose. Ibyo ngibyo nabyo birakurikirana. Mu kiganiro n'umunyamakuru Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Uganda, yize mu itonde avuga ko nibura Abanyarwanda 9 boherejwe bari kumwe bakoherezwa mu Rwanda, kandi bashyira ku bikorwa mugani ibijyanye n'ubutumwa yanumwa Perezida Museveni yari yoherereje mugenzi we. Mu by'ukuri ibyari muri ubwo butumwa byarananditswe na n'uwohereje intumwa yarabyiyandikiye binyuze kuri Twitter, bwari ubutumwa bujyanye no kureba uburyo ibibazo bimaze iminsi mu burezi mu Rwanda n'Uganda byarangira. Yaravuga ati rwose turashaka ko birangira, turabyiteguye, kandi twasanze no ku ruhande rw'u Rwanda babyiteguye ko twarangiza ibibazo. Nibyo yonyine byatangiye gushyirwa mu bikorwa, ariko abandi 9 haracyari abandi bafunze, twizera ko nabo baza kurekurwa. Hanyuma n'ibindi kuri ayo masezerano ya Rwanda naje kuyashyirwa mu bikorwa nk'uko nari nabisobanuye mbere. Ubundi ubutumwa rero bwarikorwa buvuga ko Rwanda yiteguye kurangiza ibibazo, kuma abantu b'Abanyarwanda bagasubira mu buryo. Ibyerekeranye na Uganda na tuzi ko mu Rwanda umutekano kuri bose, ariko niba hari umwihariko Abanyamerika bakwiye kuba bagira mu buryo bitwara cyangwa se bigengeseramo bashingiye ku bibazo biri hagati y'Amerika na Iran, ayo mabwiriza bayahabwa na Leta yabo, ntabwo twebwe ntabwo tugira amabwiriza duha abanyamahanga bo mu gihugu kinini gikunze kwihariye mu gihugu kwabo bitwara. Twibwira ko niba ari amabwiriza bafite bayahabwa na Leta yabo, baramutse banasabye ko hari igikorwa bafasha guhura abantu bayahabwa ko izi munsi nta kigo. Yes, Chogha movement took place in June 2020, and we are preparing for it. We have various committees working on various components, including infrastructure, including the content, including protocol, including the accommodation. So we have committees working on those various aspects, and we have still 6 months to go. I think we'll be ready by that time or before that time, and Chogha will definitely have a positive impact on our economy. When you bring in such a big number of visitors, there is even starting with the accommodation center or the hotels which are going to receive all these visitors, including the transport sector. This data we need to go around and to pay for taxes and the buses. So there will be a positive impact on our economy, definitely. But beyond that, we expect also Rwanda to benefit from the substance of the conference itself when it comes to the issues which will be discussed, about the themes which will be discussed, including the youth, including trade, including environment and climate change, and many others. We are going to give our contribution to the discussions, but we also expect that the decision which will be taken by the conferences, which will be implemented by member states, including Rwanda, will have a long-term impact on
our economies and on the well-being of our populations. So we are preparing for a program. We have put in place various mechanisms to get ready on these various aspects, and we expect positive impact economically and for the long term, according to the outcome of the conference outcomes, which are related to various topics which will be discussed. And such a conference is also an opportunity for businesses to connect and eventually sign some deals, and we expect that to happen as well. Flash FM, ibikorwa bya gisirikare bikorwa mu burasirazuba bwa Congo bikorwa n'ingabo za Congo. Ngira ngo uruhare rwacu twebwe mu kwakira ababa barafashwe cyangwa se imiryango ikomoka kuri abo ngabo baba bari muri icyo bikorwa by'iriya mitwe itwara gisirikare, ariko birakorwa n'ingabo za Congo zifite ubushobozi buhagije kandi zagaragaje ko zishoboye kuciki zamaze kugeraho. Ntabwo hari ku Rwanda mu birebana n'ibikorwa bya gisirikare mu Rwanda. Ku birebana n'u Rwanda na Uganda, nongere bisubiremo, twagiye inama abanyarwanda ko bagabanya ingendo zabo muri Uganda kubera umutekano muke wabo warushingiye ku bikorwa byo kubafata, kubafunga, bakora ibikorwa by'iyicarubozo n'ibindi. Uyu munsi twatangiye kubona ibimenyetso ko Uganda yiteguye kuba yahagarika ibyo bikorwa ndetse n'abari bafunze yatangiye kubarekura. Turizera ko bizakomeza. Icyo gihe rero niba bikomeje, icyatumye hatangwa izo nama kikavaho, rwose twiteguye kongera kubwira abanyarwanda ko nta kibazo kiriho ko noneho bashobora kujya muri Uganda mu mudendezo, ko nta mpungenge ziriho ku buzima bwabo. Ni ryari? Bizaturuka ku bikorwa by'ibikurikira biriya byakozwe uyu munsi wo kuri murabona icyenda, kuko hari abandi benshi bayifunze. Ni mufaruka bose tuzakomeza kuganira natwe kuko tuzatubibona. Tuzakora ibitureba cyane cyane bijyanye no kubwira abanyarwanda ko noneho umutekano wabo nta kibazo uteye, ko bashobora kujya muri Uganda mu mudendezo, ko ubucuruzi bushobora gukorwa ibicuruzwa bikagenda bikanaza, ariko kandi n'abantu ubwabo bakaba babikora twizeye ko nta ngorane bari kubigeraho. Tuzabikora, ariko ryari bizafunga igihe gukurikira cy' igikorwa cyatangiye ku munsi twibwira ko cyatangiye kugeza ku kwezi. Umuryango wa East African Community, ibihugu ugizwe n'ibihugu birenze bitatu. Ibihugu bigize umuryango nk'uyu nguyu, hari igihe kizajya kibaho wenda hariho ibibazo birashoboka. Ubwo mwavuze Rwanda, Uganda, Burundi, ariko muri umuryango w'icyubahiro rero kugira ngo ibihugu bikorane, ibihugu byo byakubaka imikoranire, ubukungu butere imbere n'ibindi. Muri iyo nzira hagiyeho ko abantu bajya ari byo batumvikanaho n'ibijyanye n'ubucuruzi. Ntabwo navuga ibibazo byabayeho hagati y'ibihugu bitari bike mwavuze ku bishingiye ku bucuruzi, ubundi bikabaho, ariko muri iyo muryango ukaba uri urwego rwo kubiganiramo kugira ngo ibyo byakemuka. Hari ibibazo by'u Rwanda na Uganda bagiye banabisoma, aho na Uganda yavugaga ko bahombye amafaranga menshi ashingiye ku bucuruzi bwadindiye hagati y'ibihugu byombi. Iyo ni ingaruka imwe y'ibirebana n'ubukungu. Ingaruka yose uzabayeho niba nta bucuruzi buragaye, nta rugendo n'uruza rw'abantu cyangwa se rw'ibintu hagati y'u Rwanda n'u Burundi, birumvikana ko bigira ingaruka ku gihugu kimwe cyangwa ikindi, cyangwa se bombi zikaba zabo ariko mu buryo butandukanye. Ntabwo rero navuga ko umuryango ubwawo nka East African Community waba waradindiye mu kubera bene ibibazo, kuko
ibyabaye muri iki gihe ariko nta n'ubwo ari byo byonyine kandi birashoboka ko n'imbere tuzaduhura n'ibindi ariko kugira ngo kibereho mu gukemura bene ibibazo mu gihe byabonetse ariko ubundi twari kwiye kutaboneka kuko igihe ari kuyoborwaho no gushyira imbere ibikorwa byose bigamije kuvanaho imbogamizi mu birebana n'ubucuruzi urujya n'uruza rw'abantu n'ibindi kandi hari intambwe yari yaratewe n'igihe byabaga muri iyi minsi ntabwo kuko ni ibintu byagombye kuba byitirirwa uko byabaho rimwe na rimwe mu mibereho y'ibihugu no mu mibanire yabyo cyangwa se bikunze bigira ingaruka kuko mu gihe abantu bari mu makimbirane nk'ariya ubundi hari byinshi biba byaradindiye bidindira kandi byashobora kuba byarakozwe bikagira n'akamaro ku baturage b'ibihugu amaze kuvuga mu mubara wa ruguru imishinga yari iri mu mubara wa ruguru iza kuba yari ishyirwa mu bikorwa ubu ngubu kugira ngo ubukungu bwacu bube bwarateye imbere none rimwe igihe turebe igihombo ukakireba ugereranyije n'ibyo waba usanzwe ubona ariko ntukirebe mu byo washoboraga kuba wabona iyo uza kuba waravuze ibikorwa ibi ngibi aho tugomba kureba rero ni ukunareba atari ukuvuga gusa ngo ibyari bisanzwe ni ukureba amahirwe tuba dufite yo kugira ibindi dukora kugira ngo ubukungu bwacu bukomeze butere imbere byanze bikunze rero ibihugu bidakorana neza bitabanye neza iyo ku mipaka nta rujya n'uruza rw'ibintu n'iki ibihugu ubukungu buradindira buradindira ushobora gusubira inyuma ushobora kudindira aho bwari buri ariko igikomeye nuko haba habuze no gufata amahirwe yo kugira ngo noneho dukora n'ibwo bukungu tuwuteze imbere mu buryo bw'imibare ntabwo nababwira ngo ibibazo byavugije ubukungu ku buryo bungana bucya ariko birumvikana ko ubukungu buba bwadindiye iyo bihugu bitakoranye neza ibyo ari byo byose aba hari amahirwe aba atakoreshejwe neza kugira ngo bwa bukungu dukomeze tuwuteze imbere ngira ngo ibibazo byari byo ibyo perezida muzi iyo yavuze mu ntoki ko twabibwe nayo ntabivuzeho ntabivuze kandi ntabwo ari ubwa mbere tubivuga nta ruhare u rwanda rufite umutekano muke mu gihugu cy'ubundi ntabwo ari ukuze bugize bituruka mu rwanda bigamije kunganya umutekano u burundi ntabivuze ibyerekeye ko twaganira rwose intego yacu ni ukubana neza n'ibihugu byose amahoro kandi tukagira ijya amahoro tukubaka n'ubutwererane bugamije iterambere ry'ibihugu byacu ndetse n'iby'abaturage babigize ubundi rero ntabwo uganira wenyine twebwe na genda rimwe tugiye dufunga tugiye ko tudashaka kuganira n'ubundi ariko igihe nawe uzaba witeguye rwose twebwe nta kibazo byadutera gusa ukurikije ibyagiye bivugwa ibyo byagiye bitangwa imyaka yashize imyigaragambyo yagiye ikorwa ibitutsi bagiye batuka ibirego bagiye baturega bidafite ibimenyetso bidafite ishingiro mu kuvoma ko bibiri cumi na gatanu byagaragaraga ko nta cyashingiro kugira ngo tuganire ariko twebwe twiteguye igihe bazabishakira twebwe twaganira ku bibazo byose bikabonerwa mu kubikemura hari ikibazo cyongeye kubazwa kuri telefone bagira nahise gusubiza kimana cyangwa nari ngize ngo nari ngiye wongera ngo ntabwo ntakibuze abakozi ba minisitiri bashoje rero iki kiganiro n'abanyamakuru bashinzwe gafashe n'abanyamakuru bitabiriye ubutumire bwacu bakoze mu jenoside nanjye kugira ngo mbabwire bashimire ko mbitabiriye